Muraho, murakomeye. Aha uyu munsi rero tugiye kuganira noneho ku insanganyamatsiko igira iti: "Ese irongora n'irongorwa muri iki gihe biri gukorwa bite?" Okay, njyewe uri kuri mikoro nkitwa Nakimana Jean Pierre Nina. Nanjye ndi Ndacyayisenga Evode nyine muri studio. Ndabona wanyakiye neza, Nakimana. Hano uri kwisanzura, nta kibazo, amahumbezi arahari, akazuba nako ni full, amazi wayabonye se, Nile, Inyange, byose birahari. Aha noneho rero sasa hari ikibazo mfite: ese irongora n'irongorwa muri iki gihe biri kugenda gute? Hari ukuntu nyine umuhungu akundana n'umukobwa, yego, barangiza bakagera mu rwego rwo kubana, ariko babana hashira icyumweru ugasanga barashwanye. Biterwa n'iki se? Nkawe uba waragiye ahantu henshi hatandukanye, tubwire, biterwa n'iki? Ni iki? Ni iyihe mpamvu igaragara ubona ituma ingo zitamara kabiri? Zitamara kabiri. Ni ukubera iki? Ekera mikoro bose utubwire kandi witamurure kabisa, bakumve. Ushobora kubona uri umusore nyine w'umunyacyaro, sibyo? Uri umukene, uri umutindi, sibyo? Ukagira gutya ugahita urongora iki? Umwana w'umukobwa. Wamara kumurongora ukamuzana nk'iwawe, kandi iyo nzu yawe noneho wegeranye na nyoko. Mbese muri make twabyita wenda ko ari annexe, ni annexe. Ukaba uramuzanye, noneho ejo n'ejo ukabura ibyo kurya. None se aho hantu uba waramuvanyeyo, utekereza ko ariho bazaza kukugaburira se, cyangwa n'uzatunga umugore wavanye aho ngaho? Ibyo bintu rero bikagenda bitesha umutwe abantu bose, sibyo? Ugasanga umwangavu, uwo mukobwa avuye muri urwo rugo agiye kwa nyina. Ibyo bintu ntabwo ari byo, sibyo? Mujye murongora mwebwe basore, sibyo? Mujye murongora abakobwa mufite icyo mubarongoreye, sibyo? Uvuga ati: "Ngiye kurongora, naguze isambu, mfite inka." Akenshi na kenshi n'uwo mwana wenda muzabyara amata gabe gahari, sibyo? Ugasanga ahubwo uwo musore arongowe nta kintu afite, ugasanga bahugiye mu bukene, bwa bukene sinzi ukuntu nabuvuga nabwo, ariko ndi bubuvuge, sibyo? Ugasanga umwana w'umukobwa agiye kwa nyina, agiye kwa se, urugo ararutaye. Bitewe n'iki? N'ukuntu aba yarashakiye ahantu habi. Ingo zihita zisenyuka ako kanya. Ubwo noneho twigane ba bandi bavuga ngo urugo rubi rurutwa na gereza se? Ubwo urugo rubi rurutwa na gereza. None se bajya bavuga ngo ibintu birashakishwa. Uramutse uje ugasanga njye nyamusore ndi umukene, sibyo? Ukaza ariko ngewe igishoro cyanjye nkaba mfite ubwenge bwanjye n'imbaraga zanjye, nta kuntu twagoragoza tugaca mu buzima bubi, ariko nyuma tukazagera mu bwiza. Hari ukuntu nyine umuntu ashaka umukobwa, umukobwa akirata icyo bari cy'iwabo: "Iwacu turi abakire, nanjye tubuze." Nyamara ibyo by'iwanyu ni iby'iwanyu nyine, baba barabivunikiye. Ntawe uvunika n'ibyawe, uce mu muriro kugira ngo ibone, nyuma uzatabarwa. Hari abenshi batabyumva rero. Ntabwo ibintu bipfa kuziraho, oya, ntabwo bipfa kuziraho. Ibintu ni ukubishaka, tugahigahiga, ni uko nguko mukatera imbere. Naho abatabyumva rero wababwira iki sasa? Njyewe rero ikintu njye nababwira njyewe, sibyo? Mwanyakiye muri iyi sitidiyo, ngomba kuvuga ibintu ku buryo abantu babyumviramo kandi bakavanamo n'inama njyewe nzima. Uri kumva? Ni ukuvuga ngo, sibyo, uzanye umugore, uramuzanye, wenda wubatse iyo nzu y'annexe, wenda niyo nanagarukaho, kuko muri uru rubyiruko rw'abahungu nta musore wakipavura inzu wenda y'amabati wenda nka 40, sibyo? Never, ntabwo bikunda. Noneho ugasanga umwana w'umukobwa avuye iwabo, sibyo? Yisiga bya mayonnaise ku munwa, bya glycerine n'iki n'iki, twa tuvuta duhumura. Kandi uwo mukobwa wisiga utwo tuvuta duhumura aba ashaka no kurya neza. Sinzi impamvu njyewe nkanjye Evode, wenda ni urugero, nzaba namuzanye iwanjye agakenera ibyo bintu byose bihenze. Watera uti imbere kandi ari kugusaba ibintu bihenze kandi muri abakene? Ahubwo icyo gihe uko mwabigenza kose, sibyo, mugomba kuzajya murya ibintu biciriritse, sibyo? Kandi nawe uba warazanye umukobwa, nta kintu nawe wamwima ufite, sibyo? Ukajya mumanaja ibintu byo mukoresha, sibyo? Icyo gihe wenda mwazamuka mugatera imbere. Ariko niba umukobwa akenera inkweto nziza, agakenera imyenda myiza, agakenera gusukura inzara n'imisatsi na byandi bavuga ngo ni amayina arimbaye n'ibiki byose, si nuko icyo gihe ntabwo mwatera imbere, ntabwo mwatera imbere pe. Noneho ni ukuvuga ngo buriya, sibyo, abantu tumenye urwego turimo. Wikipasa muremure, kuko n'ipasa muremure uragucika, sibyo? Menya uwo uriwe, nanjye menye uwo ndi. Nimba iwanyu hari ibyo kurya nawe mavuta meza uyabona, ariko nta mboro iriyo, wavuye iwanyu ujya kureba iki? Imboro. None rero hama hamwe uyibona, sibyo? Weho nimba ushaka ko nywa imboro yawe, ugomba kujya, simvuze nyine ngo ube umuntu mubi pe, ariko niba ari igikotoro top line, niba ariyo usanze nisigaho, niyo ugomba kwisiga. Nimba mwaraba isabune ya kiriya, ubwo niyo ugomba kugira gutya. Ugiye uryasazi azirya ari nzima. Hanyuma ubwo nyine ubuzima buzakomeza, tugere tugira gute? Tugomba gusangira akabisi n'agahiye. Ubwo ndi kumva umuntu anyandikiye ngo ati izo mboro ntabwo ari iz'umuntu yanarara, nta nubwo arizo yagira ubuhe. None aba yaraje kumara iki? Oya, aba yaraje kumara iki? Aba yaraje kubaka urugo. Rero nahame hamwe n'ubundi muzimuhate zimuseme.